Ntubyirengagize. Hari igihe ugera ku kizamini cyawe ugasanga baguhaye amashusho yo mu muhanda utigeze ubonaho n'inshuro n'imwe, ugasanga bakuzaniye amashusho afotoye, bakakubaza ati: "Aha hantu bimeze gutya na gutya, ese aha hantu twaba twemerewe kuba twanyuranaho? Ese aya mashusho ugeze hano wemerewe kuba wakatira muri kuno kuboko?" Bikagucanga kubera yuko amategeko y'umuhanda cyangwa se utigeze usoma amashusho yo mu muhanda ubashe kuba wasobanukirwa. Muri iyi video tugiye kuba twarebera hamwe amashusho agera muri atandatu yo mu muhanda kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa akantu ku kandi. Ushobora kugera nk'ahantu wenda ugasanga kuri mashine yawe baguhaye amashusho ameze gutya, barangiza bakakubazaho ibibazo bya hano hasi, ukibaza: "Ese ahangaha ndabigenza gute?" Ukibaza bikakunanira. Ariko rero mu gihe uba ubonye amashusho ameze gutya, uba ugomba kuba wasobanukirwa ukamenya byinshi cyane, ahangaha ukabasha kuba wahita umenya uko wakosora ibibazo byawe baguhaye. Urasabwa gukurikira akantu ku kandi. Gusa nkwibutsa, ushobora kuba nawe wafata igitabo nk'iki ngiki mba kwigishirizamo, nawe ukabasha kuba wakiga. Izi ni note za PDF, nababwiye uburyo ki mwazibona muri video itambutse, muri video yatambutse. Ushaka code ya provisoire yo kuba yakora ikizamini cya provisoire aho uherereye hose, ubasha kuba wayibona, cyangwa se ukaba ushaka igitabo cyo kwigiramo, cyangwa se akaba hari ubusobanuro waba ushaka kuba watanga, watwandikira kuri izi nimero uri kubona hano kuri screen yawe, urazitwandikiraho. Ushobora kutwandikira kuri izi nimero za MTN: 0783579341, cyangwa ukatwandikira kuri Airtel yacu 0733820763. Izo nimero ugashobora kuba waduhamagaraho, maze tukabasha kuba twagufasha kuba twakubonera code ya. Urakaza neza. Tugiye kuba twareba n'amashusho yo mu muhanda kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa akantu ku kandi. Aho bari barimo batubwira ati: "Iki kimenyetso gitanzwe n'umukozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara." Ahangaha bari barimo batubwira ati: "A ku bakoresha umuhanda bamuturutse imbere." B bari batubwiye ati: "Ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma." C bari batubwiye ati: "Ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse inyuma." Ahangaha urimo urabibona. Hano D bari batubwiye ati: "Nta gisubizo cy'ukuri kirimo." Iki kimenyetso gitanzwe n'uyu mupolisi cyangwa se n'uyu muntu ubifitiye ububasha kimenyesha abaturuka mu kihe cyerekezo? Ahangaha nyirizina, mu gihe ubonye umupolisi cyangwa se umuntu ubifitiye ububasha bwo kuba yakurikirana amategeko y'umuhanda cyangwa se gutanga uburenganzira bwo gutambuka nk'uyu nguyu, icyo gihe uwo bireba ni kuri hano kuri B, ni ku bakoresha umuhanda bose, abamuturutse imbere cyangwa inyuma. Aba bose baba bagomba kuba bakurikiza amabwiriza y'uyu muntu ubifitiye ububasha. Twagiye no ku ishusho yacu ya kabiri. Ishusho yacu ya kabiri ngiyi hano uko uyibona. Iyi shusho ushobora kuzajya kuri mashine ugasanga bayiguhaye, ukibaza ati: "Ese iyi shusho ndabikora gute?" Cyangwa se irasobanura iki? Cyangwa se mu gihe ngeze aha ngaha mwasanga ibyapa bimeze gutya, birantegeka kugira ute? Katwumve uko hano bari batubajije. Ibi byapa byo mu muhanda birambuza kunyuranaho ibumoso. Aha ngaha bari batubwira ati: "Birambuza kunyuranaho ibumoso." A baratubwira ati: "Yego." B: "Yego, iyo ubifite umuvuduko wa kilometero 90 mu isaha." Aha ngaha C bari batubwiye ati: "Oya." D: "Nta gisubizo cy'ukuri kirimo." Aha ngaha nk'uko ubibona ishusho yacu aha ngaha. Hano iratubuza kunyuranaho. Ubundi uhita ubirebera kuri kano kapa akangaka. Ukibona kano kapa mu muhanda uri kunyuramo, niba uri kuhabona utu twapa turimo hano, urimo uratubona, harimo ibinyabiziga, ikinyabiziga cy'umukara n'igitukura, ahangaha baba bambuza kuba twanyuranaho. Ahangaha nizere ko igisubizo cyacu wabonye ko ari yego. Ya, twagiye no ku kibazo cyacu cyangwa se ku kibazo cyacu cya gatatu. Ahangaha aho bari baduhaye ishusho imeze gutya. Aha bari baduhaye ishusho imeze gutya. Ushobora kuzatungukira ku kibazo mu gihe wagiye kuba wakora, ugasanga ikibazo cyawe bakikuzaniye ariko baguhayemo ishusho imeze gutya. Katwumve uko hano bari batubajije. Aho bari batubajije umuhanda uromboreje w'ibice byinshi, ndashaka kunyura kuri izi kamyo ebyiri mu gihe gito ibumoso icyarimwe, mu gihe gitoya ibumoso icyarimwe, biremewe? Ya, izi kamyo urabona uko bimeze, kuba wazidepasirizaho icyarimwe, ukazitira icyarimwe. Ahangaha urimo urabibona ahangaha uko bimeze. Hano batubwiye ati yego, hano B baratubwira ati oya, hano C baratubwira ati yego bikorewe ibumoso, D hano baratubwira ati nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Urimo urabona ahangaha uko bimeze, izi kamyo urabona wazidepasiriza icyarimwe. Ahangaha ubundi mu gihe uba uri kubona imbere neza, ushobora kuba wahita uzihitiraho icyarimwe, kubera yuko ahangaha ziri ahantu hegeranye, ushobora kuba wahita uzihitiraho ukazidepasiriza icyarimwe, ukaba watambuka mu gihe urimo ubona imbere neza, kuko aha hantu ho hararambuye, kuko arabona imbere neza. Ahangaha igisubizo cyacu ni yego. Ahangaha twagiye no ku ishusho yacu ya kane, aho bari kutubwira ati ku muyobozi w'ivatiri iki cyapa kivuze iki? Umuyobozi utwaye ivatiri, iki cyapa kibuze, iki cyapa urimo urakibona, kivuze iki? Ahangaha bari baduhaye A, kirambuza gutwara ku muvuduko utarengeje kilometero 5 ku isaha. B, nta burenganzira kima mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. Ahangaha C bari batubwiye ati ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha nyirizina iki cyapa ntacyo kiba kivuze, ubundi ntacyo kiba kivuze keretse ku izi kamyo cyangwa se ku izi modoka, ku izi vatiri. Ntacyo bindebaho kubera mu gihe bireba gusa izi zipima toni 5 no kurengaho gatoya, ya, no kurengaho. Ubwo ngubwo ahangaha urimo urabona igisubizo cyacu, urimo urabibona. Ubundi mu gihe uba uzi gusoma, ukaba uzi gusoma Ikinyarwanda cyawe neza, ukagerageza gusoma udatinda cyane, kubera yuko iyo utinda cyane bakwaka utarangije. Ahangaha rero aba ari ikibazo, biba bisaba gusoma neza ugahita umenya igisubizo. Mu gihe wabonye ishusho nk'izi ngizi twazivuzeho gutya, twazinyuzeho twiga, icyo gihe nuba uri kuri mashine uzahita umenya igisubizo, uzahita umenya igisubizo, kubera yuko ibyapa cyangwa se amashusho aba yaguciye mu maso, kuba wayibagirwa biragoye, biragoye mu gihe uba wabashije kuba wafata umwanya ukiga. Niyo mpamvu mbabwira ati nkamwe abashyashya mujye mwibuka gukanda subscribe, munafungure akazogera kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku munsi. Ya, ku ishusho yacu ya gatanu hano bari batubwiye ati, aha bari batubwiye ati ndashaka gukata iburyo, biremewe? Ahangaha urimo urabibona ku ishusho yacu. Ahangaha aho bari batubwiye ati ye, A bari batubwiye ati yego, B baratubwira ati yego ariko nyuma yo guhagarara, C ntabwo byemewe, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu by'ukuri ahangaha ukibona iki cyapa hacoyeho aka kantu gahita kamera aka gaflèche, hariho aka gaflèche gahita kanyuramo mo hagati, icyo gihe kiba kibuza kuba wahakatira. Ubwo urabona yuko igisubizo cyacu ari C, ntabwo byemewe. Nizera yuko nujya ubona ibi byapa biri mu muhanda uzajya uhita ubimenya mu gihe utwaye. Tuba tugomba kwiga no mu muhanda uko biba bigiye bimeze, kubera yuko tuba tuzakoresha umuhanda mu gihe tuba twabonye n'impushya zacu za burundu. Ya, ahangaha kuri iki kibazo cyacu cya nyuma, aho bari baduhaye ishusho imeze gutya, ahaho mu masangano wa gari ya moshi. Ahangaha urimo urabona, ahangaha batubwiye ati umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. Ahangaha urabona A, nshobora gukomeza nkambuka umuhanda kubera ko uruzitiro rufunguye. B, ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyasa. C, ntabwo nakomeza urugendo rwanjye, ngomba guhita mpagarara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha nyirizina mw'iyi nzira ya gare cyangwa se mw'uyu muhanda wa gare ya moshi, urimo urabona ko nta ruzitiro ruriho, ariko ahangaha tuba tugomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyasa, kuko ntabwo uba warihitaho, kubera yuko hano riba riri kutubuza mu gihe riba riri gucana ibitukura. Aha keretse uhanyuze ari ubururu, wenda aho uba wabasha kuba watambuka. Ya, ndabashimiye, mukomeze kubana natwe mu zindi videwo, murebe ko mwakanze subscribe, tuzakomerezeho n'ayandi mashusho agiye atandukanye. Naho ubutaha, Imana ibarinde. Abashaka kumenya byinshi cyane mwandike muri comment, maze tubashe kuba twakigana amategeko y'umuhanda byimbitse. Ciao ciao, ndabakunda, turi kumwe.